tujye kuganira inkuru afite yatumye mfatana icyemezo cyo kwemera kuyikora muri intumera z'umwaka mba ndamubonye ariko umwe nyine ni uwo mukobwa amufasha ku rutugu ahita amubwira ngo do barahindukira barandeba barangije baragenda bahita bajya ahantu barahagarara nanjye nk'uko wicaye aho nanjye nabo bahagaze nkahita amuha akabizi kandi ari kubibona ko ndi kumureba ahita amusoma yaramuzanaga bakicara muri salo ku itapi umugabo umugore akicara ku hejuru umugabo akicara hasi akajya mukora akora ku birenge nyine mu maso yawe urabibona noneho nanjye nimuganire nanjye numva baraceceka ndavuga nti muganire nanjye numva numva ibyo muvuga njye se simbi umuntu nanjye munganirize ndicara ubwo nyine turakomeza turterana amagambo akajya ambwira amagambo mabi imbere y'uwo mukobwa ubwo niteruriye umwana wanjye ahita ahaguruka n'umujinya mwica ngupita ingumi yo mu rubavu agiye amupita iya kabiri ndayikwepa ibifasha umwana umwana arana none se umukobwa yazanaga abaga ari umwe cyangwa babaga ari na benshi ubwo uwo ni we bakundanaga bari bari mu rukundo kandi nawe uri umugore mu rugo akugwa hagati aho ngaho nkibyara ndavuye kwa muganga haciyeho nk'iminsi mikeya cyane umugabo aransiga haciye nk'amezi nk'ane bahise bakora ubukwe ubukwe bwabaye inshuro eshatu icyo ni icyumweru cya mbere icya kabiri isaza noneho ubwo urumva icyo cyumweru cyose niyo mpamvu yagarutse kuko urumva yari yasabye umukobwa w'abandi yanamukoye ntabwo bagombaga kugera gute kuza ngo babane ubukwe bwari bube naricaye njya mu modoka barangije arambwira ngo rero ngo nagira ngo nkubwire ko uyu munsi ngo turi bujye ngo gusezerana mu rusengero urumva ntiyajyaga anamusura anarwaye ariko agiye gushaka arajya ku ntabwo yajyaga amusura ku buryo n'ibyo bintu nabyo twajyaga tubipfa wagiye kunsurira papa basi ntugire icyo umuha ariko umusura akubone nyakasara ubwo icyo gihe yafashe inzira ajyayo ngiye kumubwira ngo nyine ngo ngiye kuzana undi mugore hamagara kugira ngo utange ubu buhamya ni ikihe kintu cyari kiri ku mutima wawe ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira Host TV show ibiganiro byacu bya buri munsi mbifurije amahoro y'Imana nizere ko mwagize noheli nziza abo bitagendekeye neza kuri noheli cyangwa se mutarimo musoza umwaka neza nimwihangane 2024 nyagasana zabaye kugera ku byo mwifuza byose tugiye kwinjira mu mwaka mushyashya ariko ntiturawugeramo turi mu mpera zawo iki nacyo kiganiro ntekereza ko tugiye gukora cyanyuma cy'umuntu tugiye kuganira ariko ni umuntu utifuje kuza kugaragara nk'uko mwabibonye mu biganiro byatambutse muri uno mwaka turimo dusoza yuko harimo bimwe mu biganiro twakoze abantu batifuje kugaragara ni uburenganzira bw'umuntu arabibabwiye hari igihe biba ari ngombwa biterwa n'impamvu umuntu yambwiye kuko nyine ituma aribuze kuza kwifuza kutagaragara mu kiganiro impamvu ye rero nayumvise ni nayo mpamvu twamwemereye ko ataribuze kuza kugaragara ariko akadusangize muri ubuzima bwe afite inkuru y'ubuzima ibabaje yanyuze mu bintu bikomeye kugeza n'uyu munsi ndabinginze rero muze kuza kumfasha tumutega amatwi reka mbanze umuhe ikaze ngo uhaye ikaze akaze cyane urakomeye njya kukubwira ngo umeze neza ariko ndabizi ko utameze neza ndashima imana yego kubera ko n'ubundi utari buze kuza kugaragara ntabwo ndi kukubwira ngo uratwibwira ariko tugiye gutangira nyine n'inkuru yawe kugira ngo abantu badukurikiye mu by'ukuri babashe kumenya umuntu tujye kuganira inkuru afite yatumye mfatana icyemezo cyo kwemera kuyikora muri intumera z'umwaka kuko ubundi numvaga abantu twakaba haya gahenge twakoze ibiganiro byinshi by'abantu bababaye ariko hari igihe wumva ikintu ukumva ni ngombwa yuko n'abandi bantu bagufasha kugira ngo bacyumve hanyuma bagufashe no gutanga inama
ni nayo mpamvu iki kiganiro dukeneyemo inama zanyu, dukeneye kuza kuza kubumva, ndibuze gushyiraho nimero ari buduhe kugira ngo muze kuza kumufasha kumugira inama no kumufasha mu buryo bundi ibyo muri buze kuza kumva muri inkuru ye. Reka dutangire. Urakoze. Dutangirire buriya hehe. Nibombwira. Reka dutangirire hasi. Sibyo? Kuko n'ubundi inkuru yawe itangirira ku buzima wanyuzemo guherukira umwana. Reka ubwo dutangiriraho ku buzima bwawe wahereye mu kiri umwana kuza kugeza uyu munsi. Navutse ari njye mukuru mu muryango. Nza kugira ikibazo nyine ababyeyi banjye bararwara. Bararwara cyane cyane ariko ku buryo papa wanjye we yapfuye n'umwaka ushize 2022 asigara mama wanjye ariko nawe ntago ameze neza. Urumva ni ibintu nabayemo kuva kera ndi umwana kuko ari njye wari mukuru akaba ari njye ugomba kumenya barumuna banjye abasaza banjye. Ubwo rero mama wanjye ararwara cyane, bari bararwaye ku buryo no kugira ngo umuntu abone icyo kurya byari ikibazo. Yego. Ari njye nyine byose bireba. Ubwo nyine mama yaje kugira uburwayi, nkajya mva ku ishuri nkasanga arimo kurira. Arimo kurira ariko yabona abatwinjiye nyine agaceceka, akahita nyine yirengagiza. Kugeza n'ubu nyine byamuviriyemo ikibazo. Ntago nyine abameze neza kwa muganga batubwiye ko nyine yagize agahinda gakabije. Kubera kunanirwa kwakira uburwayi bwe. Yego. Yagize agahinda gakabije ku buryo n'ubu ngubu kugira ngo uzamufatishe mu rugo biba bigoye. Agenda amajoro ukabona yicaye nko mu ishyamba yigunze wenyine, ntago ajya ashaka kuvugisha abantu. Ku buryo icyo gihe turi abana yajyaga asohoka nk'iyo ashaka nko kugenda akagenda nijoro. Ari byo gusa, agenda nijoro gusa, adashobora kugenda ku manywa kugira ngo abantu batamubona. Yanaza nabwo akaza akaza genda gucya mu ijoro akihisha abantu, adashobora kuba atuma abantu bamubona. Ni ibintu byabaye ibintu bikomeye. Noneho ubwo nyine nyuma naje gushaka. Donc wakuriye muri ubwo buzima bw'abo babyeyi bombi barwaye. Bombi barwaye ariko papa we nyine yari umugabo mwiza. We yarageragezaga nyine akatwitaho uko ashoboye. Nyuma nyine nibwo yaje kurwara cyane cyane no kuva mu nzu bikanga. Ubwo rero na mama ntekereza ko wenda ariyo mpamvu yagize nako gahinda gakomeye, kubera yuko nyine yabonaga ko kuko yakundaga kuvuga ngo abana banjye papa mama nyine abana avuga ngo abana be bazabaho gute, nyine ari ibintu bigoye. Ngo nyine ngiye nkagerageza kujya gushakisha kugira ngo barumuna banjye babeho. Ubwo rero uburwayi se bwatangiye papa kiriho? Bwatangiye kera. Oya, ubwo burwayi bwo kuba mama yagenda akakihisha ahantu byagiye biza gake gake, ntabwo ari ibintu byahise biza ako kanya. Byatangiye biza gake gake, ukajya ubona arigunze, ukajya ubona ari ibibazo, ukabona nyine nk'uko nko kurira akagera akajya mu bantu mo gakeya. Wenda kuko nk'ari igihe twigeze nko kuva i Kigali tukajya kuba mu ntara yego za Kayonza. Aho yatangiye kujya asohoka kuko nyine aho hantu ho batamuzi. Ni ibintu noneho nyuma baza kugaruka i Kigali sasa. Yego. Atangira nyine ibyo bintu byo kujya kwiyihishahisha. Akajya mu ishyamba akaguma mu nzu, ari wa muntu utasohoka, asohoka acunze abantu. Ukajya kumva uraryamye saa sita z'ijoro ngo ngwino ufate mama wawe. Nuko uti igihe kiza kugera ndashaka. Yego. Nza kugera igihe ndashaka, ariko nshaka n'ubundi numva nkomeretse kubera ababyeyi banjye.
nuko nyine ndashaka ariko no ku mugabo n'ubundi ntago byigeze bimbera byiza kuko umugabo wanjye ikintu twakundaga gupfa sinzi wenda niba nihuse cyane urihuse bitware uko wowe rwose ubyumva bikorohereza kuruhuka sibyo urabizi ko tuvugana mu gitondo ikintu wambwiye mbwe ngo ndarushye ndarushye yego uruhuka rero niwo mwanya wabonye kugira ngo ubwire umuntu kandi uguteze amatwi yewe n'abandi bantu benshi cyane kandi nabo baguteze amatwi ubwo nyine naje gushaka ariko ubwo nshaka kuko nyine urumva umugabo wanjye yarabizi ko turi abakene yego kandi nanjye nari mbizi ariko nyine nkavuga nti wenda ninshaka wenda umuntu azanyumva azamfasha wenda niyatamfasha ariko byibura kanyumva akangirira nk'impuhwe numvaga ari cyo kintu gikenewe ariko ntabwo ariko byagenze urumva nashatse aribwo mama ibyo bibazo atangiye kubigira urumva nari inkomeretse kandi barumuna wanjye bari bato hari njye ugomba kubareberera ariko byari ibintu bikomeye ubwo rero naje gushaka nyine uwo mugabo ataragera n'ubushobozi bwinshi ubwo turabanye ariko nyine tugakunda gupfa ikintu cy'abakobwa ubwo akajya atereta abakobwa nkabimenya nyine tugashwana akankubita kugeza aho yankubitaga n'abaturanyi bakabimenya bakabazana mu rugo sinzabyibagirwa hari igihe yigeze kuza urumva nabaga mu rugo icyo gihe aje arambwira nyine aza nko mu masaha 11 arambwira ngo njye ngo ndagiye hari nka saa 12 gutyo ngo ndagiye nyine araza akajya yireba ko asa neza ahantu hose aragenda ubwo ndamubaza se ugiye ngo hari umuntu ngo tugiye kubonana ngo wantumiye ndangije ndamubwira ngo arangije ahita ambwira ndamureka nyine aragenda ariko umutima wanjye akenshi ibintu mbwiye biba ari byo ndamureka aragenda none umutima urambwira se ubu agiye afata imodoka aragenda ndangije nanjye mpita mfata haciye nk'isaha nk'imwe gutyo ndavuga ati reka njye kureba koko ndatega moto ndagenda ngiye ariko ni ibintu Imana iba yashatse gukora ngiye nsanga yaparitse ahantu imodoka ye ndayibona yego yibona nyine urumva ntiyari arimo ndamubura kandi nayo natetse nakoze buri kimwe cyose ntiyabirye ndangije imodoka ndayibona mbura ahantu nyine nerekeza ari sinzi ukuntu natambitse nkigera imbere reka ne guca mu nzira nziza reka ntihanganye nce hano wenda nshobora kumubona ari kumanuka umusaza wawe ati yamanutse ati ndamanuka mfite ubwoba ngenda ndeba ati ngiye kubona mbona mubonye mu rutoki wenyine baravugana arangije agiye kumusezerera aramubwira ahita amuha kabisa kandi ari kubibona ko ndi kumureba ahita amusoma arangije ubwo nyine barasezeranaho baragenda ndangije ndatambika nambwira se kubera icyo nkorera ibi bintu ni ukubera iki ahita akacucika akanyihorera ubwo nyine njye nshimira Imana ndavuga ati uyu muntu turatahanye umwana ishimwe ubwo dutashye
situgeze ku modoka arangije ahita kubitaho umuryango giye gufungura ninjire biranga ahita komeza aragenda ni ibintu byambabaje mu buzima arumvikana ahita afata inzira aragenda ubwo hari habaye nkasanga nka saa tatu za nijoro noneho mu mutima wanjye ndagenda ndavuga nti uyu muntu byibura wenda ubaraje turatashye ntago yaje yahise akomezanya n'uwo mukobwa barongera barabonana kuko uwo mukobwa nimero ye nari nyizi n'uwo mukobwa ari umuzi nari muzi abakobwa bose yateretaga n'abagambazi ndangije ndamuhamagara kuko urumva kuko ahoraga bahoraga bavugana yego nabaga nzi nimero ye narayifashe mu mutwe ndamuhamagara ndamubwira muri kumwe se yego turi kumwe nise ntibase mume kuko njye ndi kumuhamagara ntanyitabe ari kubwira uwo mukobwa uti base mume ndi kumuhamagara ntanyitabe arangije arabyanga kuvuga ariko nyine ubu nibwo nabonaga ko wenda ariko ntago nakwiseka wenda ngo ni amakosa kuko byabaga ari urukundo uba ufitiye umuntu twabaga ari urukundo ubwo nyine ndagenda ndicara ndataha ndavuga nti wenda ubaraje aho nicaye muri salo nkavuga nti wenda araje umva saa sita z'ijoro zikagera saa saba zikagera ngiye kubona mbona umuntu arinjiye yinjiye arambwira ndamubwira se basi ngaho mbwira ikosa naba narakoze mbwira ikintu naba narakoze gishobora gutuma unkorera ibi bintu none se basi kubera iki wamusomye ubibona ko ndi kubireba kugira ngo umbabaze arangije ahubwo ahita afata telefone ubwo mba yaricaye mu ntebe aho nanjye nicaye ndi kurira ndi kubimubwira arangije ahita afata telefone aramuhamagara umeze ute ndagukunda ndeba nk'uko uri kundeba ndagukunda nahise manuka mu ntebe ndapfukama ndarira mbwira imana ndagusaba ngo umpe kwibagirwa uyu mugabo amve mu mutwe kugira ngo mbashe kwakira ibintu ari kunkorera imana nyine iza kubikora ngenda nyine nakira ibintu byose akoze nkabyakira hemerewe kuvuga izina rye w'uwo mukobwa kuko nararivugaga nkakubitwa nari nigeze kurivuga yigeze gutaha arangije arambwira ubwo nyine yari amaze igihe atarya mu rugo bisangirira bajya gusohoka bagasangira ubwo nyine ubwo ngeraho nanjye guteka ndabyibara kuko nyine nta kirya mu rugo kandi mwari mutaranabyara twari dufite umwana mwari mufite umwana twari dufite umwana ubwo arangije arambwira ngo mbona nabyibagiwe harya nari ndi kuvuga ngo iki uri kuvuga ukuntu icyo gihe yatashye agataha nyine utagira ngo wari utatetse kuko yari amaze iminsi gusohokana n'uwo ntabwo nari natetse nyine kuko urumva ntabwo yajyaga arya mu rugo ubwo aje araza arambwira ngo mpe ibiryo umukozi yari yatetse kuko njye nta peti iyo mfite ibibazo byinshi ntabwo njya njya ubwo arateka uwo muhungu arateka ndabyina ndabizana ubwo urumva ko sinari nabiriyeho kubera siteresi iki ndabizana uko bimeze niba hari harimo umunyu mwinshi ahita ambwira ngo bino biryo ninde wabitetse ndavuga ati ni uriya muhungu ngo none se ngo yantekeye ati ndavuga se ko n'ubundi udasanzwe urya ngiye kubera yuko umaze nk'ibyumweru bibiri utarya ahangaha mbanze ko wagiye gusangira uwo mukobwa mpita muvuga mu izina yarankubise ntabwo nakubuje kuvuga iryo zina sinakubuje kuvuga iryo zina mva yarankubise gusa icyiza ni uko kubyara buriya kubyara ni byiza umwana wanjye ajyamo hagati ukajya ubona kandi yari muto yari afite nk'imyaka ibiri n'igice ukajya ujyamo hagati popo mureke arankubita arankomeretsa
njamunye ndiruka ngira amahirwe abatonye barafungura ubwo nyine nkajya gufungura akahita asubizamo iserire nkajya gufungura agakusubizamo iserire ngira ngufuri sorry ngira amahirwe abantu duturanye bahita baza barantabara ariko nari mfuye pe barantabara mpita njya mu baturanye ndarayo ariko numva nakomeretse cyane cyane ariko urumva nyine yahoraga nkubita kubera ukuntu namukundaga nkamubabarira nyine umutima ntumenya ukuntu bimeze nuko avuga ati ese ubundi ubu ndasiga umwana ndamujyana heze ibibazo wasize iwanyu urabizi kandi ikintu buriya nangaga mu buzima nangaga gusenya narabyangaga cyane biragoye niyo mpamvu buriya sinjya nseka umuntu nta muntu n'umwe njya nseka kuko ibintu umuntu acamo ntabwo uba ubizi niyo mpamvu rero nta muntu ugomba guseka ubwo araza ubwo nyine nkabyirengagiza kandi ubwo niko sinzi ngo abika he sinzi ngo akora gute yinjiza ate nta kintu na kimwe nzi meze gutyo gusa ubwo nyine twaba turyamye ukabona saa sitanu z'ijoro arabyutse ngiye kwitaba telefone ibintu bibabaza ukabona agiye kwitaba telefone nkabyuka ubwo nyine nanjye nararaga nkanoyo ngo kugira ngo ataza kubyuka akajya kwitaba fone akancika akagucika kuko yajyaga kwitaba se akagenda yajyaga nyine baramuhamagaraga akajya kwitaba telefone none se warara ureba ukabigenza ute kugira ngo wenda naza kubyuka nze kugenda mukurikire maze wenda arahita abireka kujya kuvugana n'uwo mukobwa niko nabyumvaga iyo wabikoraga se byarakundaga ubundi yaramuvugishaga nkarira ariko ubundi kurira nta kintu bimaze ku umuntu ufite umutima ukunda nk'uko ndi kurira nyine kubera uko mukunda kakanya niko navuga kuko naramukundaga pe ariko nyine akankorera utuntu kuko nyine ikintu nkunda ni uko yaranyigishije kubera nyine ibintu bibi yajya nkorera nagiye niga gukomera niga gukomera ibyo bundi byatangiye ryari byatangiye nka 2013 ubundi ubwo mwari mumaranye igihe kingana iki imyaka ibiri kuko n'umwana wanjye yavutse nka 2013 yego ku myaka ibiri mumaze mu rugo mumaranye imyaka ibiri cyangwa itatu gutyo nibwo izo nduru zose zatangiye ubundi imbere yari umwana mwiza yari umwana mwiza ari umuntu ugukunda ari umuntu mukundana mwumvikana nubwo yagukuye muri ubwo buzima nyine iwanyu wenda ari abakene cyangwa bafite n'ibyo bibazo bindi ariko nyine akubaha n'undi agukunda ubundi byatangiye atangiye gutereta abakobwa ndetse byapfuye kuza gutyo gusa wagiye kubona ubona nyine yadukanye izo ngeso kuko urumva umuntu wamubyariye mufitanye n'umwana muto wenda nanjye sinari mwiza wenda ijana ku ijana niko navuga ntabwo bishoboka ariko wenda ikibazo cyose cyaba gihari wakiganiriza umuntu cyangwa se wenda kuko urumva byari igihe gitoya kandi nawe yarabibonaga ko mukunda ntekereza ko wenda atari bujye abikora muri ubwo buryo akirinda ko wenda nabimenya niba umuntu ari kuguteretera mu matwi ubyumva sinzi agaciro abaguha ukuntu kaba kangana birababaje kandi nyine umuntu akwihangana yego nuko byakomeje gute rero umuntu wese ukurikiye ubu ngubu nyine ikintu ari kwibaza se ibintu byarangiriye he yaje kureka guca inyuma cyangwa byarako ntabwo byarangiye urumva ngiye nageze aho nza kumera nk'ubyakiriye nyine ariko nyine ntikabure ntabwo biragoye rero kugira ngo uba ufite umugabo ubizi ko atereta abandi bantu cyangwa se wenda kutabimenya nibyo byiza ariko kubimenya birababaza nibyo kuko yaranabazanaga yaramuzanaga bakicara muri saro ku itapi umugore akicara ku hejuru umugabo akicara hasi akajya amukora akora ku birenge
nyine maso yawe urabibona ako nyine kubera yuko kubera ko nyine uzi icyo ushaka ubundi natinyaga ku mwana wanjye abana batabana nase ndabitinya narabitinyaga umva nyine nkakomeza nkarwana nkavuga terekana ihangane abana batazakora batabana nase nkakomeza cyangwa se kubera yuko niba muzanye nkateza induru kiri bukurikireho ndakize yego nako kubitwa ubwo akamuzana mu rugo bakicara hari umunsi umwe nari nagiye iwacu kureba mama araza kunshunga kuko ubundi ngo itegeko ngo ni ugutanga saa 12 uzirengeje nyine ni ibibazo yego njya kureba mama ngiye kumureba mbiba ngo kurumva ni bari batanu kure kandi ari no gutaha n'amaguru nta nyine ubwo ngeze mu rugo mbona umpora nawe ari gusohoka ufite igitenge cyanjye ndamubaza se ubwo nyine urumva natinye kwinjira kuko mbizi ko natinze yego ntinya kwinjira guma hanze ubwo ngiye kubona mu gihe nyine nk'uko waba uhunga umuntu kugira ngo ubona ko yaraka yatakumerera nabi ngumye hanze ngiye kubona mbona ahita asohoka umugabo afite igitenge cyanjye ndibaza se uyu muntu igitenge cyanjye akijyanye hehe arangije ahita agenda nsanga bicaye ku irembo ndamubaza se mbahagurutsa ku gitenge cyanjye n'umujinya muhaguruke ku gitenge cyanjye nyine urumva se nari bubishobore arangije ndamubwira ati noneho nanjye ndicara nyine nsa nk'uwicara noneho nanjye nimuganire nanjye numva baraceceka ndavuga nti muganire nanjye numva numva ibyo muvuga njye se sindi umuntu nanjye munganirize ndicara ubwo nyine turakomeza duterana amagambo akajya ambwira amagambo mabi imbere y'uwo mukobwa ubwo niteruriye umwana wanjye ahita ahaguruka n'umujinya mwica mubita ingumi yo mu rubavu agiye amubita iya kabiri ndayikwepa ibifasha umwana umwana arana nuko nyine agira umujinya afata amabuye afata ibuye agiye kuri intera mvuga ati noneho niho urupfu rwanjye ruzingiye ubwo uwo mukobwa ahita aza ari anyihishaho ibuye yari barishyize hasi nyine urumva nuko byagenze ubwo umwe mumaze kumarana n'igihe kingana gute na 16 na 6 gutyo na 5 ubwo imyaka yari yakomeje yicuma none se umukobwa yazanaga yabaga ari umwe cyangwa babaga ari na benshi ubwo uwo ni we bakundanaga bari mu rukundo kandi nawe uri umugore mu rugo urukundo rwabo se rwarangiriye ukuntu rwarangiye niho nari ngiye kugera yego baragize ubwo urumva no guhora nkubitwa numvashije mbirambiwe kuko urumva narakubitwaga induru zikavuga noneho nyine buri umuntu araruha no kwihangana bigeraho bikarambirana nibyo nubwo bavuga ngo kubaka urugo ni ukwihangana umuntu ihanganira ibyihanganira ubwo nabonye inkoni zinyishe kuko urumva nabonye ubuzima butangiye kwanga ndavuga ati uyu muntu ndabona tutazabana sinzi ukuntu namushutse mukora y'2200 mpita njya gucuruza noneho ubwo ntihaciye nk'icyumweru ntange akazi ndagira gute ndamubwira njya ku kazi nataha agakare ndaza ndateka ndamugabura ariko noneho narabyakiriye
yavugira kuri telefone nta kintu bimbwiye yatereta numva nta kintu bimbwiye kuko nari maze kubimenyera mu bintu cyane ukabimenyera undangije mitanja kwiryamira ngiye kuryama araza ahita nsanga mu buriri ngo ngiye se narinzi ngo bimeze bite ahita nsanga mubiriza na telefone yawe ndayimwima mfunga umutwe kubera ko nyine urumva nari maze kumenyera ukuna nkanga kukuna ntera ubwoba none telefone nanga kuyimuha nanze kuyimuha azana iyo telefone ndabyanga kuramo password ndabyanga ubwo ngo naje kubimenya nyuma nara ubwo narije kwifatira ibyanjye ndigendera ku mwana wanjye ubwo ibyo nabimenye nyuma ngarutse uko nyine ngo umukobwa yari yamubwiye ngo yahuye nanjye ngo ngumvuye ku kazi ngo ndi kumwe n'abagabo kanyumvira urumva nibwo nyine wo niwe wabinyibwiriye ubwo telefone ndayimuha nyine yaranigaga cyane yaranize ndababara cyane kuva icyo gihe ngira amahirwe arafungura kuva bukeye sinongeye kurara mu cyumba bikareka nimuye ibyumba nimuye aho ndyama ubwo nyine ndavuga ati nubwo amafaranga afite ari make ariko ndarushye mfata inzira ndagenda ujya he ndagenda nshaka aho njya kuba hafi y'ako kazi nakoraga nimutse arangije arambwira oya ubwo nyine mfata ibintu byanjye ndigendera ubwo nyuma yaho aza kunyina akajya agaruka kungarura nyine arambwira ati ntabwo azongera arambwira ngo ndamubaza se ntabwo uzashaka uwundi mugore arambwira ngo nawe nzashaka ubwo nyine nkabyanga nkumva ndi kubyanga arakomeza arahatiriza nza gusubirayo nsubireyo rero nibwo byabaye ibibazo noneho ngo nagiriwe amahirwe urumva nyine nza kugira nza gusubirayo nza gutwita umwana wanjye wa kabiri rero nibwo namenye ko afite undi nyine urumva aha muri iyo telefone sasa ibintu yasanzemo urumva telefone yaranize ngo muhe telefone ndangije ndayimuha ajya amara areba ahagaze nyine amuhagaze hejuru ariko yanize yambabaje cyane aba arareba muri telefone arareba aburamo ikintu na kimwe uwo mugabo ntiyamubonye areba abantu bose twavuganye areba izo mesaje ahubwo ikintu yakuyemo mesaje z'uwo mukobwa yanyandikiraga ambwira nyine ngombuza ngo uzafate inzira ugende ngo wowe ngo ubone ukwiye kubaho aho hantu ngo rwo si urwawe ntabwo wowe ukwiye kubaho hantu nyine ibigambo nk'ibyo ngibyo niko kwita nyine ahita aza ansaba imbabazi umugabo wawe ngo nyine kuko ugansaba imbabazi ngo ibiki n'ibiki ngo nimubabarire ntabyihora ariko nawe nafashe umwanzuro ko gufata inzira nkagera gute nkigendera ngo rero nyuma aza ansaba imbabazi ndagaruka ubwo no mu kugaruka nyuma yaho nibwo yaje gukundana n'uwo mukobwa wundi nyuma yo kugaruka kandi yamaze kugusezeranya yuko atazashaka ubwo rero uwo wundi babana kugeza n'aka kanya nibwo bamenyanye nyine bamenyanye mfite inda ntoya barabana baje kubana nyuma ariko ubwo hagati aho narabyaye ariko urumva urugendo rwo gutwita n'umuntu ufite umuntu bakundana ntabwo byari ibintu byoroshye ntabwo byari ibintu byoroshye yaramuterese ndabimenya nkajya mbimenya nyine agera aho aravuga mumbabarire hari igihe nyine umuntu aba abatekereje ibintu byinshi baje gukundana nyine nuko
akajya birirwa nabagendana ahantu wose abantu bakamamagara ariko uriya muntu uri mu modoka kandi ngiye sinyika sinanayo kandagera kirirwa batembera n'ahantu hose ibyo byose nkabimenya kukuga none unatwita wumva indi giye guca nko mu kanwa ako nyine nkabyirengagiza kugira ngo mere neza ngo mbyare umwana muzima nkabyakira nkabana nabyo ubwo mugabo ubwo ngirirwa ubuntu ndabyara ariko ubwo noneho ngiye no kubyara ikintu cyansekeje ni ukuntu yavuze ngo uzareke ngo kanaka ngari uzaguherekeza ndangije ndavuga ku mutima ndaceceka kugira ngo nyine nateze ibibazo urumva se nari buhite mvuga ngo kuko urumva ikibazo natezaga nari nkizi ntabwo nari bujya nkomeza gukomeza mvuga ibyo bintu dushwana kubera uwo abakobwa naravucecetse sinavuga ngo azamerekeza sinavuga ngo ntazamerekeza ndaceceka ubwo igihe cyo kubyara kigeze mpamagara undi muntu araza aramperekeza noneho maze kubyara nibwo navuze ati rero ibi bintu birakomeye uyu muntu ugiye kuzashaka umugore nta kazi ngira bizagenda bite kurumva narabikaga udufaranga yego ndinda mbyara nyine nkibika nkibika ndavuga ati ibintu ni bibiri ngomba kuzashaka akazi noneho nkazigendera nzafata abana banjye nkigendera ariko nkazagenda mfite aho nerekeza mfite akazi buri imana ni nziza yarabikoze hamwe n'ayo mafaranga nagiye mbika mbona umugira neza umumama w'inshuti yanjye anguriza miliyoni imwe ndagenda ntangira akazi ndacuruza bimbera n'umugisha ariko no mu kujyayo nagiyeyo atabishaka kubera ko ngo umwana yari mutunga ibiki n'ibiki ariko nanjye nabibonaga ko ari moto umwana w'amezi ane atatu aba ari mutoya ndavuga ati nta kundi niyo mahitamo numvaga ntashaka kwisa mbwira sinishaka kubyarana nawe kuko niba n'umuntu abikubwiye ukabona bakundana ukabona inza yishyura urumva byose ubibona barabanye nuko nyine nshaka akazi ngira amahirwe akazi karakunda ntajya nyine mfashe iwacu noneho nsingiye mu kazi ariko ubwo nyine ubuzima butangira guhinduka ariko wenda papa wanjye we yari arwaye ari hasi atabyuka nkajya mwitaho mwita kuri mama urumva mama kwa kundi nyine ata umutwe akagenda akajya mu ishyamba akajya kugira gute bivaho mushakira umukozi kuko noneho ufite ubushobozi bwo kuba nagira gute namwishyurira n'umukozi nkaba nabamenyera amata nkaba nabavana mu cyaro iyo ngiyo bari nkabazana hafi kugira ngo mbone uko mbasha kubitaho imana ni nziza yarakoze ubwo ndangije bakoze ubukwe ubwo nagiye natangiye akazi ndakora nyuma yaho nka kanya gatoya nyine nk'uko nakabitekereje bahise bakora ubukwe ngiye kubona mbona ariko nyine nkabyiyumvamo nkumva nararwaye nkajya numva nta mbaraga mfite akugwa hagati aho ngaho nkibyara ndavuye kwa muganga haciyeho nk'iminsi mikeya cyane umugabo aransiga aragenda nka saa kumi n'imwe arapakira ngo bagiye ngo mu bukwe bwa mukuru w'uwo mukobwa naribwo nkibyara ntabasha no kugenda mpana n'umukozi gusa wumva mama wanjye ikibazo afite aransiga aragenda bafata imodoka nyine baragenda iyo ngiyo mu ntara narababaye reka nkubwire narababaye noneho kumubona ari kurenga gutya nkumva ndi gupfa neza noneho baragenda ijoro ryose ndavuga ati ubungubu wenda ari kugenda amusoma ubu ari kugenda amukoraho ubungubu bari mu modoka bari kugenda
nyine nkumva ari ibibazo bura n'amashere ku mwana ndarandirana ariko nkikomeza ndagira ngo nkubwire ngo ibyo nibyo byatumye sikiramo imbaraga zo gushaka icyo nkora iyo icyo kintu yakoze cyo kunsiga akagenda icyo kintu cyampaye imbaraga zo gushaka akazi ubwo ndakoze sibahise babana se nyuma y'uko njya mu kazi gatoya uvuye ugiye mu kazi gatoya njye haciye nk'amezi nk'ane bahise bakora ubukwe ubwo mu gukora ubukwe nkajya numva ubwo umugabo yavuye mu rugo ari mu gitondo aragenda imuri aragenda mu bukwe yambaye neza njye ntazi nyine ahantu agiye kuko uwo munsi nananiwe no kugera gute nananiwe no kujya ku kazi kuko numvaga ntazi ukuntu merewe njye kumva numva abantu bakajya bamamagara ngo umugabo wawe urabizi ngo ko yagiye gusezerana ngo yagiye gukora ubukwe atari ibyo bintu ntabyo nzi ubwo ndangije nanjye hari ikirori nari bujyemo nimugoroba cy'umushuti wanjye wari wagiye mu rukiko ariko reka nkubwire narogaga nkumva reka nakaraba nkumva rewapi imbaraga ndazibura neza nkumva ntago meze neza nkajya abandi mu gihe bari kwifotoza ariko njye wapi nkavuga ati aha ugiye kwifotoza ubwo ngubwo ibyo uri kubona nawe umugabo arimo bari kubafotora ngo wowe urifotoza uri nk'igiki ngo nyine nkumva nyine koko ntakwiye kujya mu bandi ubwo byaje kurangira ibyo birori naho hantu narindi barariye barishimye njyewe ibiryo birananira bakabamagara ngo twifotoze reka kanga nuko nyine ndavuga ati rero reka ntege moto ndabona ntameze neza nkitega moto abantu nyine ubwo urumva abantu bakamamagara cyane kumeze uteze umeze neza nakura telefone ku gutwi undi muntu none se bimeze bite bimeze bite nti ni sawa ariko nkumva umutima ugiye kumvamo ya ubwo ntegeze moto noneho sinzi ukuntu nageze kuri moto bigezemo hagati umuntu umumama aramumagara w'inshuti yanjye arambwira uri hehe ndamubwira ndi kuri moto none se wambabariye ukambwira aho uri nkaza tukabonana ndamubwira ati hoya n'ubundi ndi gutaha ariko nahise mbwira ako kanya nahise mbwira moto nari ntaranamenya n'ibintu byabaye ako kanya nahise mbwira moto mota hindura ibyerekezo njyana aha nawe ubwo za hantu yanjyanye mera neza hejuru aba ariho ngenda ndicara naricaye ndarira ntaramenya n'icyabaye uri kubyumva gusa nyine umutima wanjye kubera bitewe n'ukuntu abantu bampamagaye bitewe n'ukuntu abo bantu ba mu gitondo bambwiraga ndababara ndavuga ati wa mana we iki ni ikigeragezo pe mera neza ndahicara narareze ndarira kandi ubwo nari mfite umwana muto ndangije ndamanuka ndataha singeze mu rugo ariko ndagira ngo mubwire rero kaba ari agahinda gakomeye ndatashye sintashye ati ngwino ba mama barampamagara bo muri karitsiye arampamagaye ngwino ndagiye mpetse rwa ruhinja rwanjye mboshye ari uruhinja ubwo yaramaze nko kugira amezi nk'arindwi gutyo ndamuhetse ndagiye singeze aho bari bari mu muhanda urumva batinye kuza mu rugo kuko wenda ashobora kuhabasanga njya mu rugo nako ndamanuka njya ku muhanda banyereka ifoto nshareka nkubwire navugije induru ndavuze induru ndababara noneho hari igihe ubabara n'umuntu akajya kubwira ngo pole ukumva se pole se ngo bigende bite ngo ihangane wihangane se maze se birakuraho ibi ngibi ubu ngubu ndi kubivuga nk'inkuru ariko byarabaye nuko ndangije
barambira ati hangana ariko reka reka noneho ubwo barandeka noneho kurumva byari mu muhanda nahise mfata inzira ndamanuka ntazi yongeye mvuga ati noneho sinzagaruka muri arugo ndagenda ndamanuka nagarutse nka saa yine saa tanu z'ijoro ndaza ndakomanga mu rugo wawe ntabwo yafunguye none se yari yamuzanye mu rugo hoya urumva we yarasabye yaragiye arasaba uko bwabaye inshuri eshatu ndagiye ubwo urumva icyo gihe yari yagiye gusabarana gukwa no gusaba yego babikoze barabinyeretse ubwo noneho ndangije ndavuga ati umwana wanjye rero sindi bukomeze kumujyana mu mbeho reka ntashye ndataha singeze ku muryango nsanga yatanze itegeko ko nta muntu uri bumfungurire ubwo noneho nanjye rero ubwo urumva nta bibazo birenze kuba yashatse umugore narara no hanze nta kibazo cyane rwose ubwo ikintu nakoze naravuze ati nta kibazo mbwira umukozi mpereza amata y'umwana mu idirishya umukozi arayampereza ticara ego mu mbeho nibaza saa tanu z'ijoro nta n'impuhwe ubwo sinzi ukuntu bampamagaye baba mama se wageze mu rugo ndi hanze yanze gufungura kuko urumva naratekereje se sindi bugende no gusaba abo bantu icumbi se ndajya gusaba umugore n'umugabo icumbi reka reka nahise nicaraho yanga nuko ndangije ndicara ubwo ngubwo nyine wa mama niko kumva ngo ndi hanze iryo joro angirira impuhwe araza barakomanga umugabo arafungura afunguye twicara muri salo ntangije azi ukuntu yabuze ngo arandata abana ngo yitwaje abana ngo akinjira mu rugo ngo izi isaha ndamubaze se wowe kuvuye gusaba no gukwa ntiwabonye imbaraga zo kujya gusaba no gukwa undi mugore ko wowe wazibonye barangije nyine baramubwira ati ariko ubwo uramukingirana nyine baramubwira ubwo se wowe urumva we yaba ameze ate yaba ameze ate arangije ubwo nyine ijoro riba rirerire ijoro riba rirerire konsa ntiwonsa umwana wanjye yaretse ibere kiri muto kubera kutagira amashereka ibibazo byose ijoro ryambanye rirerire shabikomana mbega ibintu bibi mbana nabyo ntabwo urumva abo bantu nyine barababaye ko nyine ngize amahirwe baramfungura ariko ubwo ngubwo akajya avuga ngo umva ngo atabaye ahangaha ngo yumva atabishoboye ngo yagenda ntazana undi mugore ntazana undi arambwira ati ariko ntumukoreho nta kibazo kuko nyine urumva ukuri w'umudugudu arabizi ko nkubitwa kuko urumva ugera urakubitwa ugapfiramo ugaceceka ngo kugira ngo abantu batabimenye noneho inkoni zikakurya noneho ukavuza induru bikageraho bikagera ntabwo wahora upfutse umunwa ngo kugira ngo abantu batabimenye kuko urageraho inkoni zikakurya kuko ukababara ukavuza induru utazi yuko hari kumva ndaryama buracya nkajya mubaza ariko se basi iyo ubimbwira kuki utabimbwiye kandi ubwo ngo twahoraga dupfa nyine urumva we ikintu noneho yari abihishe kugira ngo ntabyica kuko yumvaga ko nimbimenya ndi bujye aho yasabiye nkagenda nkica ibintu byabo niko kubimisha yari yarabahaye itegeko ngo ntazabimenye ndangije ndataha ngo ndataha buracya ubwo urumva icyo ni icyumweru cya mbere icya kabiri isaza noneho ubwo urumva icyo cyumweru cyose niyo mpamvu yagarutse kuko urumva yari yasabye umukobwa w'abandi anamukoye ntabwo bagombaga kugira gute kuza ngo babane ubukwe bwari bube mu cyumweru gitaha noneho icyumweru gitaha nta nubwo ari n'ubukwe bwabaye habaye kujya
mu rusengero yego mu rusengero gusa gusa ubwo noneho cyo cyumweru cyose noneho nkajya mubaza none se kuki ibi bintu basi wabikoze utabimbwiye n'ukubera iki ubwo noneho we yiyumvisha ko bwo kuba atarabimbwiye noneho hari icyo kibazo sinzi ukuntu nayo ndi kujya ku kazi sinzi ibintu byari byabaye ku kazi urumva hari ku cyumweru ku kazi kwanjye bari buhavugurure inzu by'inzugi ariko nkajya numva umutima wapi turagenda fata inzira ndoga byari itegeko ko ngomba kujya ku kazi ndi ndazamuka nkizamuka nawe abo nturutse inyuma yari ari mu rugo nari musize mu rugo arambwira ngo ngwino ngwino wicare mu modoka ndabyanga nkumvaga ko nyine niba umuntu yashatse umugore undi mugore niwe baberanye nyine njye wese ndi igikize nta kintu maze ndicara mu modoka se ndabikwiye ntabwo uba ubikwiye kandi koko bigabura nta mutima ukunda abantu babiri ntabwo bishoboka biragoye ntangije imodoka ndabyanga kuko ari muri karitsiye ndavuga ati ariko kaneye kugira ngo abantu batatu kumenya kandi abantu bose babimenye noneho ntiha n'amenyo y'abasetsi nayo ni ukugira ngo nyine urumva abantu bari guhita babona ikibazo gihari bananze no kwicara mu modoka bakabona ndi kugenda n'amaguru naricaye njya mu modoka barangije arambwira ngo rero ngo nagira ngo nkubwire ko uyu munsi ngo turi bujye ngo gusezerana mu rusengero ni ukuri kw'imana arambwira ati ngaho hagarara mvemo ni kwa mubwiye mbwira ati mbabarira ubu hagarare mvemo ariko uba wumva upfa ari nke bari kukwica ureba reka yanga guhagarara sha noneho reka nkubwire nta munsi ubaho nk'ubu ngubu nigeze mbabara narababaye ndababara noneho ndavuga iyo abantu bagiye gusezerana mu rusengero urumva babemeranyijwe iby'imana nyine n'umugore n'umugabo ubu uyu munsi bari burarane noneho natekereza ukuntu bari burarane nkumva isinguye hejuru noneho mu buryo bwemewe nubwo noneho nkavuga ati niba nacyagiye agiye gusaba no gukwaragaruka ariko noneho ubwo bararana yarababaye ntabwo nkubeshya narababaye ndababara nabitekereza nkumva ntibikunda ubwo niriwe ku kazi napfuye kuko nyine kuri mu kanya gatoya bahita bakoherereza amafoto kuko bavuye mu rusengero ariko ubwo njye nari narabigambiriye kare kose ndavuga nti rero ibi bintu umunsi umugabo wanjye azaba yasezeranye n'ura mukobwa ntabwo nzarara mu rugo kuko wumva inzu gufata inzu nkajya kuraramo umugabo adahari noneho nkibaza ukuntu ibyo bintu bizaba bimeze nka biriya bikabura umuntu murararana buri munsi noneho agiye kurarana n'undi ndavuga ati ntabwo naharara ikintu nakoze baragiye barasezerana noneho rwa rugi rwo ku kazi narwo rwanga kugira gute rwanze kurangira menya bararukoze nk'iminsi itanu numvaga batarangiza numva mpfuye nk'abahise mbusige baranye nkora iki nahise mfata inzira mbona barabirangije babirangije nabyo batabirangije nahise nigendera ndataha njya kwa mama ntujya mama wanjye rega mama se wamubwira iki ntago ameze neza ubwo se arakumva nawe afite ibyo bibazo ujye kumushyiraho n'ibindi ikintu cyabaye nahise naratashye njye nafata igikapu mpeka wa mwana muto mukuru we naramusize mpeka umwana muto reka nkubwire ndagenda
ngo nari navuze ngo ngo nzajya he nzajya mu ntara cyangwa ndeba ahandi hantu njya kugwa wenda simbizi numvaga n'uwampane nini n'uruzi naba nanarugiyemo basi kuko hari igihe wifuza no gupfa utakibibonye nabyo ntubibone kubera agahinda naragiye avuga ati se ubu ntega moto ubwo noneho ubwo abantu duturanye nibo bajya babinsetsa bambonye nyine icyo gihe ubwo nyine niko bambwiraga nyuma ngo uziko duce utatuvugishije ubwo nahise mpeka umwana mpakira amata ariko ntavuga ntakoma ndagenda ubwo mbacaho bose ntabasuhuje nta muntu n'umwe nasuhuzaga kubera stress ntega moto ngeze Nyabugogo ndavuga ariko ubundi ubu ndajyayo ndajyahe koko ubwo n'umugana bwo nahise mfata umwanzuro nawe ufatiye Nyabugogo ndavuga ati ubwo reka ngende ngiye kureba mu kwa murumuna wanjye ubwo urumva ni ukugenda amasaha angahe ni amasaha nk'ane aho murumuna wawe mbese ubu saa tanu z'ijoro ndaba ndi kugendana umwana muri bisi umuyaga ibiki byose ubwo nageze muri Nyabugogo nka saa moya gutyo tumurambwira ati wabiretse kubera umwana wawe bireke ndazenguruka Nyabugogo yose nzenguruka nibaza imodoka zimpatiraho amaferi ntazibonye motari nuko ndangije ntabwo koko iyo nzu nayirayemo yego ahantu njya kurara ndagenda njya mu rugo ubwo waraye he iwacu kwa mama nyine ndaceceka barumuna bawe ntibamenye icyo wabaye barakubaza gukaza ndaceceka urumva ntabwo ubuvuga se wabaye iki gusa nyine papa wanjye yarakiriho nzamworohereza ahari yarambwiye atayihangane ati gusa nanjye ikintu cyambabaje kurusha ibindi bintu byose ni ukuntu umugabo wawe ajya gushaka undi mugore akaza kubimbwira yagiye kubibwira papa wawe njye ntabizi utabizi urumva ntiyajyaga anamusohora anarwaye ariko agiye gushaka arajya kuba ntabwo yajyaga amusura ku buryo n'ibyo bintu nabyo twajyaga tubipfa wagiye konsorera papa basi ntugire icyo umuha ariko umusura akubone nyakasane ubwo icyo gihe yafashe inzira ajyayo ngiye kumubwira ngo nyine ngo ngiye kuzana undi mugore urumva nk'umubyeyi ibyo bintu ukuntu abyakira birumvikana arambwira ati byarambabaje icyo kintu cyambabaje yankoreye kibi iyo atazana kubimbwira yaraje kungisha inama ubwo bwarakeye mfata inzira nyine nsubirayo cyongera ndicara nyine none nsubira iwanjye yego ubwo madamu mushyashya noneho yari ari cyangwa nabwo yari ataraza hoya madamu mashyashya urumva hari ku cyumweru bavuye mu rusengero ngo umugabo ntiyatashye iryo joro yego icyo bintu rero nibyo nahungaga kurara mu nzu itarimo umugabo kandi ibyo agiyemo ngize ni mbizi naraye mbara amabati ubu bari muri ibi ubu biri kugenda uku ni ibintu bigoye pe biragoye naratashye icyumweru cyose babana none icyumweru cya gatatu si babana bagiye muri resebusiyo resebusiyo yabaye ikindi cyumweru babana babana hehe babana hehe nyine mu nzu iyo ngiyo yawe mwese muri kumwe wa batatu hoye ntabwo ari iyanjye mbamo bari bafite iyindi babamo aho ngaho nyine ariko n'ubundi
ni muri casting ni kureho gatoya yego arabana kurumva none nayo nabimenyereye naho biri bubere maze niyo ruhakubwiye oya wari wamenya makuru nayo urumva invitation zarasohotse abantu babizi babizi none nabi nta kintu kibanga kigeha ho bireseptsira ba nanjye ndi mu rugo ndi kureba nyine gusa kubana n'abantu ni byiza kurumva narabyutse na wese ubu noneho kwagiye kuba resepsiyo noneho ndirirwa hese ndakoma muri uru rugo njyenyine ndabigenza neza gusa nyine imana ni nziza ikuzanira abantu ngiye kubona mbona nyine abantu baraje ngo tugumane mu rugo abashuti bawe bazi nyine azi ko resepsiyo iri kuba baraza turagumana resepsiyo ikaba bari gusomana ku gahanga bari gupostinga ariko undi mutima ukambwira ngo ariko nawe wakambaye ugataha ubukwe ukagenda nawe mu bari kwifotoza ko nawe ifoto yakubera nawe ukagenda ukifotoza ndavuga ati reka reka nyine mutima ukambwira ati bireke ubundi ni ukwiha amenyo y'abantu ariko nkajya numva nagenda wenda nkafata nk'ikizi nk'ikintu cyakuraho ubwo bukwe nibonye ariko nibuka ko ntacyo byose biri mu bushake bw'imana ubwo noneho nkamwibaza nkamubaza ndamubaza none se ubu kubera ikibazo utabikoreye rimwe ubwo wowe umubajije ryari nyuma yego kubera icyo utabikoreye rimwe se kuko sinari bubaze mbere kuko ntaho nari nzi gahunda z'ukuntu bigiye bimeze ntibasize kucyo utabikoreye rimwe ubwo wabikoze inshuro eshatu kugira ngo mbabaze ubwa mbere mbabaze bwa kabiri mbabaze bwa gatatu ngo niko byari bipanze ubwo wabikoze mumaze igihe kingana gute mwari mumaze imyaka ingahe mu bantu icyo gihe akora ubukwe imyaka nka nk'umunani irindwi mumara imyaka irindwi umunani nk'irindwi gutyo nari nkiri na moto ariko nkibaza se umuntu nkanjye imyaka makumyabiri ingahe n'itandatu ubumwe kuba muri ibi bintu nibuka abantu nkatuza nkakomeza nkatuza nkaturizamo ubwo nyuma yaragarutse se nyuma y'ubukwe yagarutse n'iwawe cyangwa wowe byahise birangirira aho ngaho yaragarutse akagaruka se kubwira ngo iki uracyari umugore wanjye bira nyine wowe wamubana mutyo nyine nko kubana gutyo kaza nyine bya nyirarubeshwa akakubwira ikizi ntacyose kuko ari ubwo none ni ugushwana ntabwo wamushwana ntabwo urumva urugo rumeze rutyo nta mahoro aba arimo reka reka ubwo noneho sinzi ukuntu inyuma y'ubukwe yaravuze ubwo sinzi nyine ukuntu nararebye ndavuga ariko ubu hari ibidahari hari ibitarakozwe ubu ndamubaza ugiye gushaka undi kuko hano byakemutse byarangiye hano ibintu bimeze neza ati irakureba se ndagira ngo nkubwire ngo hano nta tafari washyizeho urumva ibi byose ni imitsi yanjye icarurira abana bawe wibaza umuntu ukubwira gutyo
nyuma y'ubukubwo none naravuze tugashatse ndi birarangiye ntagazongera kunkoraho anga nkubite akurumva urumva umuntu wabantu byagendekeye gutyo urumva nange mba simba meze neza cyane banarakaye pe sinzi ikintu namubwiye numbwiye ati ubu ngubu uko wafashe amafaranga ukajya gukora undi mugore utarakora ibi n'ibi ibi n'ibi kubera iki arangije narambwiye nti waratinyutse ujya gukora undi mugore utari ubwo nyine bari baradufungiye amazi ubwo nyine ari ukuvomesha kandi noneho tukavomesha ari amafaranga yanjye kuko umuntu ntahari niba ajyaga ku biti icyumweru ari kumwe n'umugore we se azi ibyo mu rugo ukuntu byifashe ntabwo bishoboka yarambwiye noneho ubwo arangije itamupita nyine twateranye amagambo turatukana pe yarankubise yarankubise nizo mpeye inkoni mperuka cyo wakoze yarankubise ndababara ndatabaza hari hari umukozi ndabwira umukozi ngiye ntabarize bya bindi nigeraga ngo inkoni narazimenyereye inkoni zarandiye zirandya zirankomesha noneho ntangira no gusaba imbabazi ribaza gusaba umuntu imbabazi umuntu wakuzaniyeho undi mugore ni ibintu bikomeye yego yarankubise ntangije ariko none ubwo bwo kwihangana ahubwo byakunze ubwo urumva yarankubise nk'uyu munsi sinajya ku kazi ishuri ikurikiyeho njyayo umutima ukambwira njya kumurega mbireke ariko ko n'ubundi yanshakiyeho wajya kumurega ubwo ndangije sinzi ukuntu nageze ku kazi umujinya uranyica ndafunga nka saa tanu ndagenda njya kuri ribu urumva umumama nyine umumama w'inshuti yanjye araza asanga ko azareba ukuntu nabaye nari nabaye no mu maso hafi njyana hose areba ukuntu nabaye ashyira mu modoka turajya kuri ribu tugezeyo barambaza ko nkajya numva noneho nta mpuhwe mufitiye ubwa mbere mu gihe cyose imyaka yose numva nta muntu noneho umufitiye ndangije ndamubwira ndakora kuri ribu barambaza ariko ubwo komanda akajya ambwira ngo wa mugore we nta bintu byo kubabarira uyu mugabo uyu we noneho nta nubwo ndi birirwe muhamagara ngo aze hano ndahita ngirane mutima urambwiye ubwo nyine ubwo mvuye kusimvuye kuri gereza simvuye kuri gereza ngeze mu rugo ndaryama ngo nyine bikomanda nayo yageze agahinda ukuntu umeze ngeze mu rugo ndaryama ibitotsi batuye umuntu bamufunge kubera n'ibyo komanda yavuze ese uwo mwana wanjye uyu nguyu wenda undi ni muto ntabwo azamenya ibyo ari byo ese nk'uyu mukuru we azamenya avuge ngo mama yafungishije papa mumva nyine ni igisebo ndabyihorera ikirego kiba ntitangiye mu gitondo cya kare nabyukiye ndababwira ati noneho ngo komanda yari yambwiye ati ntabwo uri bugaruke kumusaba imbabazi ngo tubyemere reka ntahita bajya kumufata ndagenda ndabinginga baranga bigeze aho nyine barabyihorera ubwo ariko nyine mbonye babyanze ndamubwira ati basi wowe waba ugiye nko mu ntara mwandikira mesaje urumva umuntu wagukoreye ibyo ntago wavugana nawe cyangwa ugakwitaba kuri fone mwandikiye mesaje ndamubwira ati rero ngewe nari nagiye kuri ribu gutya na gutya nari nagiye kukuregarura ndabona rero ndi kuba wabwira ati bakubabarire babyanze wowe reba nk'ahantu uba ugiye niba yaratsimbiza ubwo ngubwo uko byagenze nta n'ikintu yagusubije ntabwo yigeze ansubiza nta kintu yigeze ansubiza yaranyihoreye ariko nyine nyuma ngo uwo mugore we yaravuze ngo
ngo reka bakamufunga se ngo n'ubundi ngo nari kugenda nkamufunguza ko nyine nawe uramuze nyine urumva nari kugenda nkamufunguza ngo none yari kwita mwibagirwa burundu kuko ngo namufungishije ibyo birarangira ubwo nyine ndamubabarira akajya agenda aragusize ubwo nyine arakwibagirwa hari ibyo gukorera ubwo none nyuma se sinaje kubyakira ariko nkavuga nti nta kibazo byibura basi kuba yaramushatse none ntangira kubona ko atari ikibazo ariko basi agiye aturenganiza byo nkaba mbona byo nta kintu byaba bitwaye ariko n'ubundi birananirana ntabwo bikunda bikunda baba ari urugendo rurerure kandi birumvikana n'umuntu wese uduteze amatwi muri aka kanya ndabizi ko umuntu ari wese wubatse yakumva uburemere bw'icyo kintu uwo byabayeho rero we abukumva nyine bikubye inshuro zirenze izo twebwe tubyumvamo ubwo byarakomeje uko nguko agikomezanya n'uwo wundi mushyashya wowe nawe ugumanya kandi ubwo ariko nakubwira n'amagambo mabi ababaje yego kandi koko nawe wakireba ukabona nta bwenge pe nakubwira ngo nta bwenge ngo ntacyo uzigezaho kuko nyine yazanye undi yatangiye kubona ko nta bwenge yego arimo aragereranya abantu yumvikana none se akazi biho byaje kuza akazi kawe karakomeje akazi kaje kandi ibintu binakomeye urumva ninjye wafashaga mama wanjye nkamujyana kwa muganga kugira ngo wenda bamuganirize urumva yari akeneye kuganirizwa ni gake gake ariko nyine ubushobozi bwaje kwanga kuko nyine nabyukaga mu gitondo urumva najyaga kumureba mu gitondo nkamuha imiti nimugoroba nabwo nkacayo nkamuha imiti ariko urumva ibyo byose ni amatike akazi kaje guhagarara kubera nyine bitewe no ku kazi kuko nyine twageze aho twubaka amaseta buri wese bamuha iseta ye ngo ngiye kuko nta gishoro nari mfite ndashirirwa nyine yego mbona iseta ariko nyine ibicuruzwa birabura nibwo kugaruka mu rugo akazi nako kaba karapfuye ariko nyine ubwo iyo seta ndacyayifite nashyizemo umupangayi ubwo umupangayi nyine yishyura ajya muri koperative n'andi nyine agasigara yishyura ayo madeni nyine yo kugira ngo twubake nyine kuko twashyize hamwe turubaka nabyo biba bihagaze gutyo ariko nyine biragoye kubera yuko noneho mama wanjye we bimaze kuba ibintu bikomeye ibintu bigoye noneho kubona umubyeyi wawe abayeho nabi ari we wamufashaga birakomeye kuko urumva no kuva ahantu batuye no kuhagera mba ndi mu rugo nta mukozi ngira bya bintu nyine byo kutaringaniza abantu urumva uwo nguwo niba afite abakozi njyewe nyine nkabona mba ndaho gusa ubwo nyine n'ibyo ngibyo umuntu aba yaraje kurindira yego biba ari byinshi biba biri mu rugo ariko nyine reka mubwire iyo undi mugore yaje kukwinjirira mu buzima ntabwo bikunda urugo ni urw'abantu babiri yego cyangwa se wenda nk'ubwo wenda akamenya nko kubijera ku buryo abasha kubaringaniza ubwo mama wanjye noneho buriya naguhamagaye guhamagara ko numvaga mpfuye ni ukuvuga ngo sinjya nsinzira kutagira akazi warakigeze kandi uzi n'icyo kari kakumariye kandi kuko kari kamariye ikintu kinini urumva nari mfite konegisiyo y'abantu abakiriya nari maze kubagira abanzi ahantu nari nkoze hafi imyaka ine hafi itanu
Ahubwo nyine mama ni umbabaza. Urumva noneho byararengereye. Ibintu byose yarabyanze. Ibintu byose yabivuyeho. Hari iyo miti wapi. Yanze kuyungura. Hari utunini bajyaga bamuha nyine ngo dushobora gutuma tuza najye ntiyihebe cyane. Nabwo byaranze. Ubwo abaganga nyine bakamuhamagara kudaheruka kumuzana, Rose umuntu ntashaka narabimuhaga nyine akabijundika. Kanga kubimuha. Yarihebye ku rwego udashobora kumva. Ubwo mu gitondo nabyutse. Ako narindi kuvuga nijoro njya kuryama. Nabuze nti reka mpamagare Pastor Mutesi. Wenda mugisha inama y'ibintu biba biri kumbaho. Kubera yuko wenyine avuga nyine nkunda kuntu avuga urukundo. Kandi burareka nkubwira urukundo ni rwiza. Urukundo ni ikintu gikomeye. Nyine nkunda ukuntu akunda kuvuga urukundo. Ngo nyine ndabyihorera sinabikoze. Mu gitondo rero umutima ubwo nari maje kuvugana na musaza wanjye. Ubwo nyine yari amaze iminsi yarabuze. Ariko ubwo ejo nanjye kuva mu gitondo niriwe muhiga ahantu hose. Ndamuhiga ahantu hose ndaheba. Ahantu hose nzajya ajyajya. Ndamubura. Arangije ubwo ndataha. Kuko nyine bumva namubuze. Kandi n'abana banjye nabasize mu rugo bonyine. Ndataha. Ubwo naraye nyine ntabwo nasinziriye pe. Nuko ndangije ndavuga ati mba mu gitondo mpamagare se yaba yaje. Ati hoya. Ati yaje. Arambwira sitori ukuntu byagenze. Ati narindi natashye umuntu saa yine z'ijoro yampamagaye arambwira ati mubonye aha. Noneho nka saa yine n'igice nibwo nari ngeze aho hantu bambwiye bamubonye. Mpageze ndamushaka ngo yamushatse aramubura. Kuko nyine inzira bacamo haba hateye ubwoba. Ati noneho ndavuga ati reka ne guca mu nzira nziza reka ntihanganye nce hano kubera nashobora kumubona ari kumanuka. Musaza wawe. Ati yamanutse. Ati ndamanuka mfite ubwoba ngenda ndeba. Ati ngiye kubona mbona mubonye mu rutoki wenyine. Imana ni nziza kubera yuko ni ukuntu hari mu kizima ariko Imana igatuma mubona muri ibyo bintu byose hatanabona. Imana yambwiye ati murika hari ahantu ntamurika mbona. Ati ku buryo niyo yambwiye ati ku buryo niyo haza umuntu ushobora kuza umuntu wenda akikanga akaba yamukubita n'ikintu akahita apfa. Arangije ngahita mumubwira nyine ngo bagende. Aramujyana gake gake. Bageze mu rugo saa munani z'ijoro. Urumva kugira ngo bajye kuba iyo yose kuko ntabwo gifite ubushobozi bwo kugira ngo dufatanye twese twishyure inzu kuko inzu za Kigarura zizi zirahenze kandi aho babaga ni hafi yanjye ku buryo nabashaga kuhaca ngiye ku kazi nkanahaca ngaruka. Ubwo rero urumva nta kintu nkibafasha kuko nta mafaranga mfite sinabasha no kwishyura iyo nzu ntabwo ari ibintu byoroshye. Baramanuka ngo bageze mu rugo saa munani z'ijoro guhera saa tanu kugera saa munani z'ijoro.
Ikindi nyine ni uko iyo bagiye nyine baramukengerana kugira ngo atagenda. Ndabizi ko ari rito cyane ugereranyije n'ibibazo ufite n'ingano y'umubabaro ufite. Yego. Ako nta kindi mfite, nta rindi jambo rinini nshobora kubasha kukubwira ritari kukubwira ngo impore kandi ukomere. Yego. Urumva wanyuze mu bintu byinshi. Nanyuze mu bintu byinshi bikomeye ariko ubwo nanyuze mu bintu bikomeye. Nanezererwaga nyine icyo gihe mfite akazi kuko ntabwo nari umunebwe. Nyine narishimaga numva nubwo wenda uwo mugabo yari yarazanye uwo akunda ngiye kuba nari mfite akazi byari mu bintu bituma nyine mbasha kwishima kuko nyine mama wanjye abayeho neza. Yego. Ariko ubu ngubu niba hari ikintu kingora ni ukuntu nta bushobozi mfite ngo nite kuri mama wanjye. Noneho ntekereza nyine yapfuye aryamye nko mu muhanda ngo nyine ngo yamubwiye ngo yamubajije ngo se wari waragiye hehe ngo narindi ngo Nyabugogo ngo ariho ndyamye ku muhanda. Mana urumva se Nyabugogo wamubona ntabwo biragoye. Ndagira nkubwira ngo biragoye biragoye. Noneho wakubitiriraho n'uwo muntu utakumva arabizi se wagusize arabizi kuko nshobora no kujya kumureba nagaruka nsanga yafunze. Afunga se abahaba nyine hari igihaza. Hari igihaza ubwo n'uwo wundi nawe wenda nk'uko nagiye akabimenya ko nagiye yego akaza nyine ngo nagiye ntavuze wenda mesaje kandi n'ubundi nuri bumusaba uruhushya ntahari cyangwa se uranabizi ni mama wawe urajya kumureba se nujya kumureba se urasaba n'uburenganzira wenda kubusaba n'itegeko da wanabusaba ariko se uwawusa ari we ari bubyemere haryo bimusabaga akanga ati guma aho ngaho kandi atari bunanze ndetse ubwo n'uwo wundi cyangwa se wenda wajya no kumureba nahari cyangwa se wenda aje kugucunga ko wagiye kuko nyine wenda simbizi ukuntu kuko niwe araza akazi we cyangwa yasanga udahari ati wagiye he utavuze akahita agufungirana akahita urara hanze ariko karara hanze. Mu kuvuga na madamu mushyashya nawe arabizi yuko ubwo mumeze nk'aho yuko nawe ugihari mbese nawe arabizi yuko muri abagore babiri noneho yagiye kuza atabizi yari abizi ko mpari bagiye kumushaka abizi ko mpari mbi umugore mukuru. Mbwira rero wenda turimo no kugana ku musozo ibintu umuntu yanyuze mu byo ni ibintu birebire cyane niyo na guha umunsi wose ntibyarangira wumva n'ibintu bayemo imyaka irenga cumi uri muri ubwo buzima bw'urugo rumeze gutyo abadukurikiye wenda ubwo nibo bari buze kuruha izina sinzi njye naba ngiye kurwita kandi hari abandi bantu badukurikiye baba bafite ibitekerezo bindi bitandukanye umpamagara kugira ngo utange ubu buhamya ni ikihe kintu cyari kiri ku mutima wawe impamvu yatumye umpamagara urumva ndicara nkumva ntibikunda kubera ukumva nkibaza se ngo nta bwenge ngira nkibaza ukuntu nta bwenge ngira nkumva birangoye nkibaza ukuntu ngo ntacyo maze nta nicyo nigeze mara nabyo nkumva birangoye
no no narebwe bibikorwa ndakorerwa nge ntaba nkorerwa cyo nkumva ndarushye yego sha numva ndushye ubwo naguhamagaye numva numva ndushye numva ndushye ariko ubwo rero nyine nke urumva nkibaza kuba kumiza mbana mbahantu nyine nta nafite ubwenge kandi none nanjye ubunsigaye nicara nkireba abundi uko kugira ubwenge kuko nkabona nkabona nta bwenge koko si niba bagukubita rimwe bakakuzaniraho undi mugore kabiri ibindi bintu kihangana gatatu ubundi koko ubwenge urabufite nanjye kuko nindireba nkasanga nta bwenge mfite sinzi ukuntu twigeze kujya ku rusengero wenda nagaciyemo ndagera nuko kandi bwo yari abizi ko nawe ari buze yego nanjye arampereza amafaranga ngo tega ngo ugende undara ubwo urumva twarahahuriye ku rusenge ariko nge sinari mbizi ko wari buze mu kujya gutaha umugore yakase imodoka atashye nanjye ntambika cya gutega imodoka nyine muri gare shamte mukambwira se ko yaje ayihasanga urumva nsuko nawe ntayo uzi yize nk'uko nawe ayizi kubera iki no kubera iki se none ndongera ndavuga ni wenda ibyo nta kibazo se kuki yari abizi ko ndi buze nawe akaba abizi ko ari buze kuki yanyohereje kandi azi ko nawe ari buze kandi wenda atari bunakire no muri iyo modoka ngo ame na lift ndagenda ndapfa nkavuga ati ibi bintu ntabwo bibaho se kuki basi atuma tubonana kandi azi ko ibintu biba bitameze neza ya ndabyihorera ariko ndarushye ndarushye ku buryo ubwo nyine icyo gihe nshaka guhamagara Pastor Mutesi nari ngiye kumubwira numvaga nshaka kumubwira ati rero nkubwire njyewe nafashe imyanzuro yanjye ndashaka kugenda kandi nkasiga abana ariko ntago ndi kubikubwira kugira ngo ngire inama ngo mbyihorere kuko ni ibintu nafashemo umwanzuro ariko byibura nkumva ndashaka ngambwire ngo uzitware gutya mu buzima ugiyemo uzabigenza utya nyine nkumva hari ikindi kintu wenda sinzi ibintu yari kumbwira ariko icyo cyo atakimbujije nakubwire ngo ntubikore simbikore kuko reka nkubwire ni ibintu nabirwanye nabyo ndwana nabyo no gusiga abana gusiga abana gusiga abana kuko se ndabatwara se ndabaha iki ko rero nawe nguhamagara nabikubwiye nibyibura wenda ungira inama numva ukuntu wenda wambwira kuko abana banjye se nabatwara nkabaha iki sindi bubishyire minerivari niyo nabona akazi nako kuko nako kwifashisha gutyo gusa wenda kugira ngo mbashe kwita kuri mama kuko mama we ahageze ubu ngubu ubuzima bwe buragoye ntabwo byoroshye akeneye umuntu umwitaho akeneye kuba yarya akeneye kuba yakoga kuko umuntu umeze gutyo no kugira ngo azoze azafate umwanya yoge biragoye ntibiransaba binsaba kujyayo nkamwitaho kandi nabwo hari igihe ngenda nabwo nkasanga nkagaruka ari ibindi bibazo mvuga ati rero nyine ndarushye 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 ntabwo ushaka kuba kugira inama kuri icyo kintu nimba ushaka kuba wasiga abana nubwo njyewe urazi icyo nakubwiye ndabizi dore iyo ushobora kuba wasiga abana ukajya gushakisha kugira ngo ubone uko nita wenda nabo wenda nzajya niko mbitekereza wenda nabo nzajya mbabona wenda nzajya ndeba ukuntu mbabona wenda ngende nite kuri mama kugira ngo wenda niyo yapfa azapfe neza ari mu maboko y'umuntu muzima nkanjye mwitayeho si byo wenda nareka kwitwa nk'icyo kintu ariko rero kankubwire niba hari umuntu niba hari ibintu bibabaza ni ukumara iyo myaka yose uri mu rugo umuntu akakubwira ngo nta kintu umaze
ntango ngo ngibi byose ngo nageze ngo namaboko yanjye ngo ntabwe njugira sha kamugize ukuri nibyinshi iyo ntekereje ngo ntabwe nge ngira noneho bwo noneho hejuru y'ukuntu umuntu yakuzaniye undi mugore unsigaye mbona ko kumuzana nta kibazo ariko byibura abasha kubaringaniza akabafata kimwe ako biragoye ndumva ari ibyo n'uburiya muntu yigiye wumva ibitekerezo by'abantu biragufasha najyaga mvuga ngo nimbona ubushobozi ngo nzagenda ngo umusige ngo uyu mugabo ngo mfate abana banjye mbasige ariko ikintu cyantangaje ukuntu nanakoze bigakunda ako sinagenda ntabwo nagiye kuko nubwo yigeze kubimbwira arambwira ngo aka kazi utangiye ngo kazakunda ndabizi urumva ariko ngo nibwo nzaba mbona ko uri umugore muzima ngo cyangwa utari umugore muzima ntese gute ngo nufate inzira nyine ngo nyine ngo akazi ngo nigatere imbere ngo nibwo nzabona ko uri umugore muzima cyangwa utari umugore muzima ndangije ubwo nyine nahise menya icyo ashaka kuvuga mvuga ko we ninshaka amafaranga bitewe n'ibyo nkorera nkayabona nzagenda ariko nanjye ku mutima nahise mvuga nti ntabwo bizi ku mutima wanjye ariko ntabwo nabimubwiye ko nanjye niyo gahunda nari mfite ngo akazi nimara kugakora nkabona birakunze biciyemo nzahita mfata inzira nigendere cyane abana banjye kuko icyo gihe bwo nta mbaraga zo kubasigana nabaga mfite ariko ubwo ndumva zihari ariko akazi nyine narakoze birakunze ariko ikintu cyantangaje narakomeje n'ubundi ndihangana nicyo kintu nibaza uyu munsi narakomeje ndihangana ubwo nyine nibyo nari ndi gutekereza kubera akazi karakunze sinagenda none ubu ko ubu ngiye kugenda nta n'ijana nta n'igiceri ntaki nsiga abana banjye ngende kubaho udasinzira biragoye kuko mba numva naremerewe mba numva umutima ugiye guturika ndaryama sinsinzira biba bikomeye umuntu n'ubundi ntimubana ntimuvugana ntimugize mute wumva se ushaka kugenda hanyuma ukamureka nkamureka umutima urumva waramurekuye cyane byanyabyo ku buryo ari umuntu kuko impamvu mbibona ko narekuye nuko ibyo bintu mbere ntabwo najyaga mbitekereza narabitekerezaga ariko ntibibe yego nkabitekereza nkavuga ni reka nihangane reka nihangane ariko ubu bwo nsigaye mbona nta mpamvu ihari n'imwe yo kwihangana mbona kuko n'ubundi se gusa urahaguma ngo bigende bite ntago azi ukuntu umubyeyi wawe yaramutse ntiyamugirira n'impuhwe byibura ngo aguhereze n'amafaranga ati nyaruka kandi urumva ko mba ngomba kujyayo byibura urumva niba umuntu umeze gutya ari ukumukingirana ararwaye yumva ntarya akeneye nyine umuntu umwitaho kugira ngo wabona abonye n'umuntu umwitaho yanakira none se icyo gihe yari ameze neza icyo gihe wari ufite akazi kuko nari mushakiraga umukozi nkamurekera aho ngaho akaganira mo gakeya ariko si cyane ariko byibura akabasha kurya ariko simari ngo mugaburire nshaka reka nkubwire kubabara birababaza reka nkubwize ukuri umutima urababara pe umutima ni inyama ibabara yego mwami wanjye impore nanone sibyo kandi ukomere humura abantu bakurikira aho hosti vision imfura ni abantu beza ndabizi ko bari buze kukugira inama bari buze kugutega amatwi harimo n'abazaguhamagara bagutega amatwi by'umwihariko harabaza kubera ababyeyi harabaza kubera inshuti harabaza kubera abavandimwe ndumva mbifitemo icyizere mu mutima wanjye sibyo humure ndabibona ngewe
nabivuze ngiye gutangira ikiganiro yuko numvaga nta kiganiro kibabaje cyagahinda turi buze kuza guhongera gukora muri zimera z'umwaka ariko umpamagaye mu gitondo byananiye narembabaye warubabaye kandi nuko Imana ikigo umugisha kukoreka nkubwire kubitewe no kuntu nari meze utaza nko kunyita umvaga nari buhite nturika kubera ko nawe wambwiye nyine wateza kandi numva gusa nkaho uri mu bitotsi nangije untega amatwi shana isanwe nicaye nahagurutse numva niyongereyeho ibindi biri ukuntu kubera ko byibona nanyumvishe noneho ukahita namfasha kandi ntago ari ubwa mbere reka si ubwa mbere twaba tuvuganye ariko ukunda kumva uzi kumva umuntu cyane pe sinzi ukuntu nyine wenda uteye ariko ntabwo nabyiyumvishaga ntago ari ubwa mbere twaba tuvuganye wenda nubwo umuntu aba yaravuze byinshi ukabyibagirwa nigeze no kuguhamagara ngo nyine nshaka ngo nimero ya Jiti turi aho wasafura amuzi kusha ariko nyine ukuntu wahise umfasha akahita uzima imana izaguha umugisha izaguha umugisha noneho buriya mugabo hari ukuntu yigeze kumbwira ngo kubera ko nyine ngira ikibazo mu nda sinzi niba wenda nabivuga ngo nyine kubyara nyine urumva umwana wa kabiri byansabye ko nivuza ndivuza noneho kubera ukuntu buriya nashatse nzi ko nkunda abana pe nkunda abana ku buryo ubu ntabwo ariko bikimeze ubungubu tugiye numva nta kubyara kuva icyo gihe nyine yambwira ayo magambo narabitse nyine amafaranga mva mfata umwanya mbika amafaranga ndavuga ati wenda uyu mugabo impamvu yagiye ni ukubera ko wenda se kugira ngo mbyare umwana wa kabiri ari uko ntabyaye ntahise mbyara wenda bigafata igihe kinini ndavuga ati noneho nanjye ngomba kubyara bimwe by'abagore ariko ndagenda ndivuza ndimubwira kandi abizi neza ko nyine hari amafaranga ndi gutanga kugira ngo nivuze nongere mbe nabyara undi mwana aranyihorera ariko ubwo nyine ibintu byose muba muvuganye nk'umugore n'umugabo byose nyine bihita bigera kwa mukeba ubwo ndangije arabizi neza ko ndi kwivuza arabizi ko hari amafaranga ndi guta kandi ntayo ari kumpa ubwo nyine ndakira muganga arambwira ati nta kibazo ndamuhamagara bwira rero ndi kujya kwa muganga gutya gutya nyine muha amakuru umuntu mu bana ubwo muganga arangije arambwira nta kibazo nyine ngo ubwo nta kibazo uzambwira kuko ndi kubona nta kibazo ufite kuko nyine urumva wenda se najya muri detaye nyinshi nk'ukuntu nyine nabyaye uwo wa kabiri ukuntu nyine izo nzira byaciyemo yego wenda nk'aba afite ikibazo nk'icyange wenda bo bashobora guhita babyumva vuba vuba urashaka kubivugaho aya sinzi cyane wenda nyine urumva njyewe ukuntu nivuje bwa mbere njya kubyara uwo mwana wa kabiri ibyo bihe nyine muganga nyine wankurikiranaga ariko nyine byagenze nasubiye kwivuza nk'aho muganga arambwira ati nta kibazo ubu umeze neza mwagenda mukagerageza mugashobora gukunda kubera imana simuhamagaye ndamubwira ati rero gutya muganga yambwiye gutya na gutya tuguna tugerageze gutya na gutya arangije arambwira ubwo nyine umuntu ari kubyumva gutyo gusa yabyihoreye mbwira ati rero urumva ubwo icyo gihe yarazaga amezi yazaga iminsi itatu akaza n'indi gutyo nyine gutyo gutyo ubwo arangije arambwira
ndamuhamagara ati rero ubwo ejo uzaze ariko ndamuhamagara uri hehe ubwo nari mvuye kwa muganga ari nk'inki nka nijoro nka saa mbiri mbwira ati rero ejo ndabizi ntabwo wari kuzarara hano iwanjye wari kuzarara hariya ariko uzamfashe basi uze noneho uwo munsi uzawumwishyura ubwo nyine mu kumuhamagara nkamubwira ni none se uri hehe ngo ndi mu rugo ntiwagiye ku ruhande se tukavugana nimba barira ibintu ndashaka kuvugana njye nawe n'undi muntu nshaka ko abimenya ubwo nyine ndi kubimubwira undi ari kugira ati ari ku ruhande ari kubyumva umugabo bigeze uwo munsi ntago yaje narategereje ndaheba aje nijoro ubwo nyine undi munsi wundi ukurikiraho wa gatatu yari buze ndamubwira nti none se kubera iki waraye umaze biriya bintu kuva nkubwire yarambwiye ariko koko ubu ngubu nsigaye mbyibuka sindire ariko mbere ubwo narabijobokaga nkumva ntacyo ndi cyo yesu ambwira sinshaka kubyarana nawe sinibishaka rwose narababaye ndavuga ati koko wa mungani nta bwenge niba umuntu adashaka kubyarana nawe mubanye muteze kandi yarazanye undi undi si we yaje kumuzana nk'indabyo ariko nyine ikintu gitangaje sinzi ukuntu twari turi mu modoka ubwo nyine ababwiye uwo nguwo sinzi ukuntu uwo mugore nyine twari turi kumwe turi babiri ubwo ngo ari kuvuga ngo sengo ngo ndashaka ngo kujya muri unapo umugabo ahita amubwira ngo uzibeshye ujye muri unapo ngo wazabyaye ngo hari aburera uzabyare ngo kuko ngo ntaburera ndamuga undi nyine we yemerewe kubyara n'indyo utemerewe kubyara mbana nabyo ni igikomere gikomeye urumva nyine ntacyo uburi cyo ntacyo ubwo uburi iki koko wakoze wakoze bambe nawe kandi imana yo mu ijuru ikorohereze ikorohereze muri izi mpera z'umwaka no mu gutangira umwaka nyagasana azakwiyereke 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 sibyo kandi nuba afite icyizere cy'uko tuzongera tukavugana nyuma byaragenze neza mbwira ko waruhutse mu mutima mbwira ko wabashije kubona ukore nzishima nzishima ko mama ameze neza kurimo kubasha kumwitaho kuko wabonye icyo ukora abonye icyo nkora byo byanshimisha cyane nsubiye mu kazi kanjye kuko byarakundaga nakishima n'ukuri isaha y'imana iyo igeze ibintu ibyo aribyo byose niyo byaba byarananiranye gute isaha y'imana iyo yageze iba yageze wifuje ko tuganira guhera kera ariko ukajya hari ikintu kibuze hari ikintu byambuzaga ubungubu kuko nta mbaraga nta kiriya cyumweru cyose nahoraga nawe waga mfite gahunda yo kuguhamagara ndaguhamagara ndahamagara araza ariko bikagera aho nkabyihorera gutyo gutyo ko nyine ubwo hari impamvu imbaraga zaje mu gitondo kuko nari ndi kubwira imana ndarushye imana ndarushye ndumva ndushye ndarushye ndarushye nta kintu wakora wa mana we ngiye kubona mbona imbaraga ziraje nkanze nimero yawe wisunyita yego ni n'amahirwe ko kwa muganga byumvaga ko nari nkiryamye kandi rwose ukimara kunganiriza nyine nise numva imbaraga numva noneho bya bibazo nari mfite nanjye kubyibagirwa ndahaguruka ubwo nyine nabwiye imana nubwo hari impamvu nyine utumye ibi bintu biba Imana ikurinde ikorohereze guha ihumure ryo mu mutima iguha amahoro mu mutima mana yanjye imana yacu ishobora byose iguhereze ibyo byose ibona ukwiriye sibyo namwe mwese mwari mudukurikiye mwakoze cyane imana ibahe umugisha ni impano nziza muduhaye yo gutega umuntu amatwi ndabinginze wowe urangije ino 2023 ubizi neza ko hari abantu bawe benda bari bakeneye kubatega amatwi bakeneye ko batiza urutugu kugira ngo baririreho bawe nimugajye mutuma abantu bagera aho nyine yiyanga nk'aho ari mu isi wenyine
nkaho nta wundi muri ku isi nyine ushaka kumutega amatwi cyangwa ngo abashe kumuha icyo yakagombye kumuha. Tugerageze, biragoye muri iyi si yo kwihugiraho, muri isi yo gushakisha, muri iyi si yo ku biragoye cyane. Nanjye arimo abajya bampamagara ashaka ko tuganira rimwe na rimwe simbo n'umwanya ndabizi. Ariko ushaka kureba inshuti yawe, ushaka kureba umuvandimwe wawe, ushaka kureba mbese mu b'inshuti zishobora kwita kuri bagenzi banyu. 2024 tuzashobora kwita ku bacu, tuzashobora kubatega amatwi, tuzashobora kubakunda no kubereka urukundo kandi ndabizi neza yuko muri twebwe birimo. Tuzabigerageza. Wenda ushaka kwiba uyu mwaka byakunaniye cyangwa umvaga nta nicyo bikumanye, nta nicyo bivuze, nta nicyo bimaze. Ariko naje gusanga muri iyi si abantu barakeneranye, abantu bakeneye gutegwa amatwi, kuko abantu benshi nakira aha ngaha n'abantu bakeneye abantu batega amatwi. Abantu bakunda, abantu babibutsa kwa bakunda, babwira amagambo meza. Ibyo bintu muri twebwe turabifite, wabitanga, nushaka kuzabiba umuntu umwe mu mwaka, ariko ubuzi neza ko ari umuntu wahaye, wahaye umutima wawe nyine kuri uwo muteze amatwi wumvise agahinda ke. Nyagasani azabidushoboze. Mwakoze cyane rero kubana natwe, nizere yuko muri buze kumuhamagara, turi buze gushyiraho nimero ye. Muzamuhamagare mumugire inama n'iki yakora muri ino situation arimo imeze gutya. Mwakoze cyane kubana natwe. Imana ibarinde, yabahe gusoza umwaka neza kandi muzatangira ubundi neza. Byose byose Nyagasani azabibemo. Bye.